Interrimo ad appare dorime. Ameno. Dorime. Interrimo ad appare dorime. Ameno. Arimaze iminsi nguzeho da abagese mwa sha nabagibura ima ahora con oya nawe warakoze kabisa wakinonge tutabizi ufite mu tuntu twatubye uzajya hora aza kugusura Yeah, I am. I'm a good phone. Sharon! Sharon, the fucking phone's ringing! Someone's fucking calling you! Answer it! You're on me fucking nerves now! Nossa, mumeze ute? Birimo biragenda cyaro biraho. Someone's fucking Cyaro biraho. Aranjye mbona narenze urwego rwaho nge naravuye kera. now! Naguze miliyoni. Mirongo ine? Ako bari kubavuga amafaranga menshi na. Neza nani. Ako so nayo wambonera nk'akandi ko kugura. Yangure nayo. Amafaranga bayafite ayabura. Cyaro kuko twe twarafashe indi ntera. Dere gafonera. Iyo kwabaye Gafonde se. Najya ugeze kuri ugo rwego. Oya ntabwo nyasaza. Uri ko basaza. Ntabwo nazo ndi kuri. Rwose turamwi anje miliyoni 30 no gusurira. Ako sosura ubu niwo kumbira. Basumba ari duke. Ubu bari make mu bitatu. Ariko rero umuntu utarayakoraho kandi abandi nyine abo wambwira ngiye ngashingira ngikoza abandi nyine abo batarazamura urwego ubwo ni nko gusurira no kumbira ibihumbi 3 by'amanyarwanda. Yego uyu nguyu yarakize yabarugezeho namwe ariko muzakira mu rugo uze jewe ndi muresha kujya koko nzakira ngenzakira ubwo nkawe rero ubu ngubu nibwo cyangwa ndikora ukoze mu butaka ukoze mu butaka urabona ko ari sawa sino kiniri iki imari dusomye bameze senga mari sigaye nyindira haperi ba kina kuri kangahe nyina kuri gatatu ajya kumva ngo kina kuri ese kina kuri gatatu utazi gufungana bo baro ndayikontrola za habanza nkagira gutya kandi mbona ureshya na bo yendesha nka baro we ahubwo sibyo nganye nawe urasubikubita hasera sibyo kwikubita hasi ubwo ndabanza nkakontrola nkareba ubundi nkabona nakora abagenzi ese mu kibuga bamutuna bateretse uteguye hano ubundi mu kibuga Imana kuri byakuze Imana ngana ngwaje rwose nyine nawe mujyamo mujye nawe wabonye abashyitsi ugashwana nyina ari kwanje mujye nawe wabonye abashyitsi mwego muturutse mu gihugu mwego muracyaba muri bwa buzu bw'wanyu bw'uguro yawe kibamo kibiri ese waje muri control umunyarwanda ariko mujye wabonye buriya hariho bari kutugenzura nyine bareba ukuntu twitwara bareba akantu kacu dukina mbega banza mukaka no wajya kubakirira bafite ibintu by'amabinga wabakiriramo umupirira inkoko abana bo mu byaro wagerayo rwose ugerayo
bagenda bashyiriye kumubona ahantu hambwira uyu mugore nashaka amayeri y'ikiko rebera nawe mwese n'umwungere yakoze neza Mubwire sije cyaje ku kiruga cyaje kiragutata ibintu byose akata bitahana mwana reba cya ducyanye gisigaye no kujya ahubwo twebwe tujye kutatekereje Jatinda tujye perezida nuko ujya hapo tidesha nakurisha nana kwitwaza huko ndakwemeye kabisa sora shaya iragira kora umuti rwose foto nawe uri kumenya ko leta nagoze bwa ntabwo bujya butisha ntabwo uri mu murazi rwose no yewe icyo ntabwo kiri ku tubane kugenda confidence, my hands begin. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth. Gotta have ariko hari usanga ubakiramo atazicariye ahangaha ese ko intebe zahenze intebe zarahenze kabisa reba mugani reka mbanze mwibarize umuntu w'umukire abura n'intebe zo gushyira ngaha ibyakuza n'ushaka abanyamagare akose reba nicaye mu bigo reba akuna ese muje kunyibaza cyangwa ese nyine nta mukozi ugira yambwira ubuze umukozi yarakana ese ko ari ugushaka ukishaka mu mwanya w'abana uramushobora n'umushyitsi nawe wagira ngo bagakubwira ugakora mu muryango dore imyanda yose urangaje ubu ni ku gatandatu wabereye mu ntebe hashize umukozi rero for someone who don't even know what you could. Wow.